sleeping, it'll be 5 minutes. And then they sleep. Ibintu nize ahubwo nta nibyo nibuka cya gice kifi wize cyakumarije kikumarije igice kikibabisa nabe nifi bama babitwize ukiga imitsi yayo It'll be 5 minutes. And then they sleep. Ibintu nize ahubwo nta nibyo nibuka cya gice kifi wize cyakumarije kikumarije igice kikibabisa nabe nifi bama babitwize ukiga imitsi yayo cyanangiriye imaka oya bamwe bafite izamu rinini n'abandi bafite tubiri dutoya yarwaye nta kibazo
Arayı kubisi. Ugiye ifunga ma nigiye tuyibana. Arayı kubisa cyane. Umva giye tushyira umutwe ma. Go!